Você não vai fazer isso? Urategeka muri Gorilla Games ugatsindira ibihembo bitandukanye ku munsi urabona 2020 yose kuri finale bazatanga 1500 urabyumva ku muntu uzaba ateze inshuro nyinshi ntaje aho dafite deal tombora tsindira na Gorilla Games 2020 tocho umva nta makuru nari mfiteho kabisa ariko ubu guhera uyu munsi ngiye guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru buri mwaka ntabwo nari mbizi cyagenda wenda kuza urategeka byahatanye ako kanya kandi ngenda mbikore. Tina mu rugero ubutumwa bureba bafite imyaka iri hejuru ya 18.